Isi irahinda mwana wanjye, igira byinshi ikagira ukwayo. Iyo igukunze kugira uwayo, yaguhaga akaguta nk'iyo. Igira agahararo utazi nkawe mwana wanjye. Icyo ntega yombi, jye nguhanure, dore ndashaje. Nahoze ntambaye ishayibanga, mfata imigunzu nkaca imigara. Nari mutangirwa n'ibihinda, narabihindaga nkabihanda, nkanabihanga aho bidakunda. Haba amakenga ubuzima bwanjye. Ibyo gutinya mbimenye nshaje, iby'amakenga mbigize none. Nsigaye ndeba inzira naciye, nanareba imbaraga zanjye, nanareba izimatse nkaya ntinararwanye imiseke n'imvi. Nari mutanguha ku rugamba, iyo ruzutse nkaba ndashinze, aho batinye nkaba ndabambye, aho rugitanye nkaba ndakaniye, aho gutsinsurwa nkabibamba. Ntawakekaga nyima ijambo, nari gitinywa nkaba umushari. Naragushoraga nkagukura, byanarimba nkagutamaza, cyangwa kandi ukagwa mu matsa. Narayigengaga iyi si ureba. Ariko kandi umwana wanjye, jye wariraye nararibonye. Ubuto bwoshya nk'ubuguharaye, bukakuryoshya ukava mu byawe, ntunashungure ibigusanze ngo birobanuremo ibikwiye. Umirabungura utazuyaje, waba nkanjye bukagukwena, bukaguteza ibiza byinshi, ukaba icyorezo mu bakuzi, ukaba mbangamo, ukaba ngicyo. Waka ijambo bakagutwama, wahanura ngo niyo yawe, ngahura atangiye uko wahanze. Ngukiza iminsi ntubakanze. Iyi si ureba igira amabanga. Mwana wanjye, ndaguhanura ngira ngo unyumve, nkurage intwaro. Narabateye abafite ituze, narabatesheje abaronse, narabateye imbabu zihwemo, narabateye imbanyaga ibyabo. Ababujyanye narabatanze, abarucitse bazira ubwoba, abato bose mbanyaga ijambo. Ariko kandi ntazi rwose ko ubwo bukaka bugira iherezo. Iyo naregaga iyi mikaya, intege zanjye zo nkazirega, maze nkaruruma n'urujwi rwanjye, nabaga numva nta n'umunsi nshobora kwicara nsaba amazi, nsaba kuvanwa iyo mu kirambi ngo mbone izuba ngira agashyushye. Mwana wanjye, iminsi ikoshya utazi impamvu izagutura. Ubu ndashaje, dore uruyange, ibihu byuje amaso yanjye. Nsigaye ndyoherwa n'ibitemba, ibyo gukanja sinkibizi. Bampa inombe boshya umucuka, kuko amabwene nyazi kera. Iminsi si inshuti mbikubwire. Nsigaye nkenyezwa uko nabishaka, nsigaye njyanwa aho ntababwiye, nsigaye ndeba abato batamba, nasurumbira kubasanga bikanyanga nkaba ndaguye. Ubu ndatuye amaburakindi, kuko gusiga ikimuri cyiza byo mbiheruka nkiri mutware. Nsigaye ndeba imisozi ituje, ntinaragenze reka mbiryore. Mwana wanjye, ndaguhanura, ntugatwarwe n'iraharije gupfe kurundi muroha byose. Ntugakanjwe usiganwa urumve, ntugasumire ibigusanze, kuko udasigiye kubibamba byakugaruka waba nabi. Ntugakeke abato nk'abandi ngo bace amazi nk'utabazi, burya batera bagana ukuri. Wowe ejo uzaba umeze uku kwanjye nubatura ubugome, kandi iminsi izashira uneke urebe, bazagutura ibyo wabahaye. Ntugashengerere ibyo utazi, jya ubaza wumve icyo bikubwiye. Biba amahire ntubitangwe, bibe bisenya ibyo urabibenge. Ntugakunde urujya n'uruza, jya ureka urebe amajyoro ugiye, unasiganuze icyo rushaka. Ntugashime kuba gitinywa, kuko utaronka amacuti menshi, ahubwo ugwiza abanzi benshi. Ntugakate ubabaza mwana, ntugakwege ukanyaga cyane, ntugashake ko bagushima, abagushima baba baruzi. Ntukanigaye ntibikwiye, abakunenga baba bareba. Ntugakangwe n'abakunnyega igihe ureba ko ukora byiza, uzajye wanga amazimwe. Kandi ntukabandwe izo mu muhezo, ntukanicuze ubonye abandi bakoze ibyiza waragarambye, jya ukora nawe ubarushe bose. Uzajye wanga amazimwe, kandi jya uhora usiga iyo usigituye. Ubuto bwawe bumene neza, imico yawe uyisase hose, ubibi cyangwa uruhave Rwanda. Nunakuwa musizwe n'iminsi, bazagukeza bakuririmba. Nutabaruka urwo rugamba usize ineza yeze hose, uzaba utsinze igitego rwema. Uzabatera amarira menshi, hazaba icyunamo kidakuka, babuze intwari isize amateka. Uzatabarukana umuneza kubw'umutsindo uteze gitwara. Uzabateza imparanya kandi, maze basizanire kuwesa nuko urenze umuhigo wawe. Ibi nkubwira narabibonye, ndimo ndasongwa n'ibibi byanjye no kudacunga igihe nahawe. Mwana wanjye, ndabyina ndenga, ndimo ndataguza y'umucuko, ndagana irembo nganiya twese, ndamuka ndenze kirezi kera. Ntukarenge ku byo nkubwiye.